nuko rero nudasambana ariko ukica, ubucumuye amategeko yose, uzabucumuye amategeko yose. muvuge kandi mukore nk'abajya gucirwa urubanza n'amategeko. Mujye muravuga kandi mukore n'ibikorwa, ariko muziko mubikora nk'abagiye gucirwa urubanza n'ayo mategeko atera umudendezo. Ayo mategeko nayo umudendezo. Kuko mbabwire, nashaka rekere hariya gusoma, reka mbabwire abantu b'Imana, aya mategeko y'Imana nayo umudendezo. Itegeko rikubujije ntugasambane. Urebye abantu basambana akaga bafite, urebye akaga abajura bafite, byose babikorera nko mu mwijima bihishe, ntawujya ku karubanda. Abaroma 7, Paulo yandikiye Abaroma, amategeko yandikiye Abaroma igice cya 7. Mwumva Abaroma bari bakeneye amategeko nabo se. Abaroma igice cya 7, soma uhere ku murongo wa 12. noneho amategeko nayera, uvuze ngo iki? Mwumve neza, amahirwe azanwa no kwitondera amategeko. Ayo mategeko mvuga ni ay'uburyo bwose. Ndatangirira ku mategeko y'ubuzima bwacu. Hari amategeko y'ubuzima mu mirire, mu minywere, mu myambarire, byose bifite amategeko abigenga. Umwambaro ushobora kukwita izina cyangwa ukakwambura izina. Ushobora kwambara umwambaro runaka, ndibirirwe barabaza bakavuga bati uyu ni, kubera umwambaro wonyine. Ntabwo abasirikare tubabwirwa nuko bari ku ntambara, tubabwirwa nuko bambaye. Ntabwo abapolisi tubabwirwa nuko bafasha abantu cyangwa bahagaritse imodoka, tubabwirwa nuko bambaye. Uramutse ugiye mu muhanda utambaye umwenda wabo ugahagarika, zakugonga rwose, kuko zaba zigonze umusivili cyangwa umubandi. Umwambaro ukwita izina cyangwa ukakwambura izina. Ayo ni amategeko yo kwambara. Ushobora kwambara n'imyenda wambaye ubu, ariko uko wayambaye uti wisha amategeko yo kwambara, ukitwa irindi zina. Nibi nambaye mbihinduye uko myambaye, mwanyita izina. Mfashe karuvati nkayishyira mu mikondo y'ipantaro nkayikenyeza, umukandara nkawushira mu gatuza, nimutekereze uko mwanyita. Ngwiki? Ubwo niswe nde? Nzizikize.
nziza iki? Nziza imyambarire. Iyo wishe itegeko runaka witwa izina naka. Ako kantu gatoya nkoze ni umukandara narawiguriye na karuvati ni yanjye, ariko munyise umusazi kubera iki? Kubera uko ngenje nde uko nabyambaye. Hari amategeko y'imirire, amategeko y'iminywere. Nigishije abantu ndababwira ngo nta mwanda ubaho. Iki? Wiki? Murabyemera? Nta mwanda ubaho. Isomo riratangiye rero. Murabyemeye murabyanze? Wiki? Nta ubaho. Ubahe. Mumbwira ahantu umwanda uba. Umwanda utuye he? Muri kunsubiza se? Nta mwanda ubaho. Ikibaho ni ugushira ibintu, ni ikintu kitari aho gikwiriye kuba cyose kiba gihindutse umwanda. Ariko umenya mutangiye kwemera. Ikintu cyose kiraho kitagomba kuba, andika ngo egari, bihwanye n'umwanda. Uraje impaka ashira akaboko hejuru. Iyo twariye isombe, iyo twariye iki? Tukayimira, ariko hakagira isigara he? Mu menyo. Isigara ari isombe, isigara ari umwanda. Bazanye n'ibishyimbo. Uramutse ufashe amata ugasukamo ifiriti n'ibivuzo, ni amata n'umwanda. Ushizemo iki? Urayanduje amata, uyashizemo umwanda, ntabwo ushizemo isombe. Ukuvuga ngo ikintu cyose kitari aho gikwiriye kuba kiri ni umwanda. Ni ikintu cyose cyisa amategeko yaho kuba kiri. Ibi mbabwiye bibaye ukuri. Mutekereze n'ibindi washira ahantu nubwo byaba ari ibintu by'agaciro, ukabishiraho bidakwiriye kuba, ntabwo birakomeza kuba uko biri, biraba bya bindi twavuze. Mbega ko Imana nayo ari nyagahunda, ikunda gahunda. Ugeze iwawe, ikintu cyitwa umwanda kiri iwawe ni ikihe? Icyo uvuga ngo ni umwanda ni ikihe? Si ikintu kiraho kitagomba kuba. Uramutse uguze ibirayi bakabihata, maze ibirayi bahase bakabishira ku meza, ibihatizwa, biracari ibirayi ni umwanda. None se ugiye mu isoko ugasanga abacuruzi bavuze bati reka twanguhirize abakiriya bacu,
reka ibirayi tubihate basange bihase, usange babihase wabigura, ariko ntabwo mushubije. Usanze ibirayi babihase bisutse hari n'ibitoke bagenje bate babitonoye, imineke bakorohereje batumva batumva abakiriya bacu ntibakwiriye kujana ibi bishishwa hehe kuko bibabera ku mwandi wabo. Ubwo rero bagasanga murajyana imineke gusa, maze ibishishwa kuko ari umwanda mukageza mute ugabisiga aho ngaho. Iyi mineke iragurwa ngwiki. Umugabo umwe yaje gucuruza ubuki butangaje bwiza cyane. Yageze mu ishyamba, hari ubuki bwitwa imbigo, ubuki bwiza cyane. Agezeyo ati ubuki ntabwo ndabusiga. Ashaka icyara buzanamo arakibura, arakibaguza. Ashaka ibibabi by'ibyatsi byitwa ibigaragara by'iwacu, hari ibiti bigeraga amababi meza. Maze yari afite akenda, yari akenyeye n'igikabutura cye gishaje cyari kiraho cyarabaye ikutu, ibikabutura bya kera. Maze aragifata igikabutura cye, afunga imashini amaguru, ayazirikaho umugozi, arayadadira, asasama ibibabi, asukamo ubuki. Abarabuzanye rero, dore bwari ubuki bw'igitangaza mwa bantu. Ubuki abutereka mu isoko, arahamagara ati bavandimwe, noneho bwa buki mwari mwarabuze, dore nabuzanye rwose. Bwa buki bwo nakuye mu mbigo nabuzanye rwose. Abari barabubuze bose barahurura, none burihe? Ntabwo ari ngubu. Barebamo bakabona n'ubuki, ariko buri hehe? Mu gikabuto. Babaza ikibazo, ubuki se ubundi si ubuki nyine, none bwazize iki aho buri? Ikibazo cyavutse. Nshuti zanjye, ikintu kiraho kidakwiriye kuba gihinduka iki? Umwanda. Mbese uraho ugomba kuba uri, Imana ikubona ko uraho ugomba kuba uri. Uko washize ikintu ahantu, ikoti nutaryitera ukarikenyera, amasogisi ntuyashira inyuma y'inkweto, ikariso ukayishira inyuma y'ikabutura, nubwo ari ibyawe byukaba binameshe biraba umwanda wateje. Wisha amategeko y'imirire, ubuzima urabwangije. Wisha amategeko y'imyambarire, ubupfura bwawe urabushenye. Amahirwe azanwa no kwitondera amategeko. Hari amategeko y'umuhanda, mwebwe rero muyazi neza. Uramutse ukuyeho amategeko y'umuhanda, izi modoka muvuga nta nimwe yagenda. Hariya mu mujyi bazirekuye, bati ngaho bo feruje ntazo, umuntu wese ushaka kugenda nagenza ate, nimwihute mwese. Mwahita muhagarara mwagenza amaguru. Zahagarara zose zikareba mukazivamo, nta nimwe yava hiri. Niwanyu mu rugo aho muba, buri wese afite aho yicara, yagenewe kwicara. Buri wese afite aho aryama, yagenewe kuryama. Mufite aho mwerekeza imitwe, aho mwise ku musego.
nabajije abantu none madamu uramutse washashe uburiri bwawe umugabo wawe akagutanga kujya kuryama atinjana ni wenda agiye uransanga we naryame ugasanga washize umusego ni washize amaguru kandi aho wageneye imirambizo ni washize umutwe ubwo rero urahagarara ntabwo urahita uryama nawe uramubaza ati ariko ni ibiki byabaye wa mugabo we akakubwira tumva umva madamu iki gitanda ni icyacu n'iyi nzu ni iyacu nawe uri uwanjye nagize umudendezo ko ndi iwanjye ndyama uku nguku ahubwo nawe ryama muri uyu mudendezo ntabwo uyu mugore araryama ahubwo aratekereza ati uyu mugabo ibyo byagenje bite byivanze nturi kumwumva se ko ari agategeko gatoya wangije uko kakugenje aramutse asanze wihuse ukarura ibyo kurya ugashyira ku meza ukazana ibikombe birimo igikoma n'icyayi nanga ibindi munywa simbizi ugashyira ku meza ugasanga uyu mugabo cya gikoma agisutse mu birayi no mu muceri yasombe isosi yawe amuzane ayishyize mu gikombe aho igikoma cyari kiri uhita uvuga utumva mbega umugabo wacanganyikiwe ntiwumva yuko n'amategeko y'iwacu mu rugo utayangiza ngo bishoboke buriya no mu ngo zacu hari amabwiriza atugenga wenda hari mu banyamujyi mwebwe nto mwabikora ariko nta mugabo ukwiriye kumenya umunyu usigaye ngaje mugabo munyereka umunyu usigaye hari abashinzwe kureba umunyu usigaye bakaguha raporo hari izina bakwita ujye urareba akantu kose ngo urebe agasigaye n'umudamu wawe n'umukozi wawe umwambuye umudendezo wo gukora ibyo agomba gukora iwacu mu cyaro babita abagezi kandi mu cyiciro cy'umuryango umubyeyi azabigisha nanga akazabigisha ikindi gihe umugabo mubi arakugerera ntaguha umudendezo mu byo aguhaye arakubaza ati ikiro cy'umunyu nangahe ni 50 ngaya ikiro cy'ibirayi nangahe ni 150 uragura ibiro 3 ngaya 300 akambaraje urabizanamo kagura ngahe 20 ngaya igihe umugabo azare kukubarira muri urwo rwego nta cyizere azaba gufitiye umwanditsi umweretse ngo akwiriye kumuha amafaranga y'umudendezo akareba ko uwo mugore azamenya kugera no kujera ibyo atunze n'abakozi nuko ngo mumenye ko ari inyangamugayo muzabarekurira umutekano mubarebe mubigishiriza aho ngaho ibyo ntibindeba ariko icyo ni ikinshitse ntikindeba ntabwo kiri mu isomo ryanje de wapi mbese niba amategeko y'imihanda n'amategeko y'igihugu ari ingenzi amategeko y'amabanki amategeko y'igihugu itegeko y'ibihugu bitandukanye ntabwo tugira amategeko ahwanye iyo twambutse mu bindi bihugu tubanza kubaza ngo mbese amategeko yino agenda ate nigeze gukora ishano ndaryita ishano giko nari mfuye nihaye umudendezo hari mu mahanga iyo ku bibuga by'indege nangwa handi hari ahantu burira baja mu tuzu hejuru two bararindiriramo indege hari za tapi zimanuka n'izizamuka abagenze ingendo murazize noneho
tapi izamura abantu yari irimo abantu benshi, yari iriho abantu benshi batonze ikirongo. Njye ndi kumva nakererewe mfite utuntu twangushe, ndeba tapi imanuka. Rero uko biri kumanuka kuriya, jewe ndaje ndidundaho ndasimbuka, ntabwo kirenda kumanura, mba ndahasimbukiye, kijya gukurura nsimbukira hejuru. Ngiye kubona nsimbukiye ahantu hatatu, kirahagarara, kirahagarara. Ariko ndebye imbere ku kibambasi, mbona amatara yari umuhondo ahindutse umutuku. Ijuru ryaratabaye, hari abashize gukurikirana ibibaye byose. Nabonye umupolisi wo mu kibuga cy'indege aje yirukanga arebe ibibaye kuri iyo mashini. Ubwo byose byizinze byagomba kuza byafunze, imashini yasunitse byanze. Umupolisi yarasimbutse aramfata ajugunya nkiriya nkubita ku kibambazi. Araza aramvamvanura naguyeyo, arambwira ati uruwahe, uri iki, urinde ko ushatse guteza ibibazo mu kibuga, warupfuye. Hari hake imashini ubwayo akariyigukuraho, kandi yari kugukuraho ikujyana muri puberi. Yarira gusya rwose. Rero cunga amategeko, cunga amategeko y'umuhanda, cunga amategeko y'imirire n'imiryamire yiwawe, cunga amategeko atuma ubana n'abandi. N'ay'igihugu, cunga amategeko y'igihugu. Ukwiriye kumenya amategeko y'igihugu cyawe. Ukwiriye kumenya amategeko y'igihugu cyawe, ukamenya n'amategeko agenga ibihugu muturanye kuko uzajyayo. Njya mbaza abagabo benshi b'iwacu nkababaza ngo, mbese bagabo, imipaka y'u Rwanda yose muzahiba? Ko tutajaga mu mahanga nkawe twajya kwenda y'iki? Reka mureke imipaka. Ku ntara murahazi ko nta kibazo nzagira kwa guverineri naje kwenda y'iki? Ku karere ibyanje birangirira ku murenge. Ku murenge ugerayo ryari nagize ikibazo. Ukumva ntabwo ari uburwayi. Umuntu muzima uri mu gihugu cye agomba kumenya ahantu inzego z'ubuyobozi zose ziri. Umunsi umwe bahinduranije abagitifu iwacu, hashize igihe kirekire. Ngiye kuzavayo nagiye mu materaniro, bati gitifu wa mbere yaragiye haje undi. Ndakamagira na karuvati, ninjira mu biro bya gitifu. Uragenzwa n'iki wa muturage we? Mubwira izina ryanje ndangije. Uragenzwa n'iki? Naje kukureba. Uje gukora iki? Nje kukureba. Bambwiye ko twabonye umuyobozi mushyashya. Ntabwo rero ndenda kuzasubira mu materaniro hirya no hino ndakubonye. Nta kibazo ufite, wazanywe no kundeba ndi. Mfite umudendezo wo kuza kukureba. None ubu ndakurebye, ndakumenye, niduhura nzamenye uwo mpuye nawe ngo ni gitifu. Nta bayobozi b'iwacu ntaje kureba ngo mbarebe, uhinzi ushinzwe amashyamba nje kukureba. Ngwiki ni
ninja gutema igiti nzaza kukureba ngo ni wowe, mbwira uburenganzira bwo gutema igiti cyanjye. Menya ubuyobozi bw'igihugu cyawe, iryo ni itegeko rikureba. Niba uri n'umwizera, ufite umudendezo wo kumenya neza umukuru w'itorero wawe. Ibyo nangiye kuvuga nzabivuga ejo, mu gitondo. Ndabihinduye, nzabivuga ejo mu gitondo. Nta cyiza ngo kwitondera amategeko y'igihugu cyawe. None se niba amategeko y'igihugu cyacu n'ay'umuryango, n'ay'imirire, n'ay'imihanda, n'ay'imibereho isanzwe tugomba kuyitondera, Imana yo yaturetse aho gusa, ntiyashiraho ibitugenga hagati yacu nayo. Niba mwampaye umusomyi rero cyo natangira some, mwumve umudendezo uterwa n'amategeko. Ezekiyeli 20:11. Ezekiyeli 20:11. Mwumve umudendezo, amahirwe azanwa no kwitondera amategeko. Kuki Imana yatanze amategeko? Ezekiyeli igice cya 20:11. Maze mbaha amategeko yanjye, mbamenyesha n'amateka yanjye, ariyo abeshaho uyakomeje. Amina. Ariyo abeshaho ugenje ate? Uyakomeje. Genda wica amategeko y'umuhanda urebe kurabaho. Nyaruka hariya, ndakurahiye. Nyaruka hariya wica itegeko ry'umuhanda urebe ukurabaho. N'Imana niyatuma abariho babaho. Tuzabaho ku rwego rw'amategeko. Nta kintu na kimwe kiriho kitariho mu rwego rw'amategeko. Iby'Imana yaremye byose nabyo yabihaye amategeko. Nahuye n'abahinzi b'ibirayi, bikoreye ibirayi bimeze, bagiye kubitera. Nahuye n'abahinzi b'ibijumba, bo bikoreye imigozi, batikoreye ibijumba. Amategeko agenga ubuhinzi bw'ibijumba n'ibirayi aratandukanye. Uramutse uhinze imbuto y'ibirayi iri guhenda, nawe ukagenda ugahinga, n'umuhinzi w'ibijumba agahinga hariya, akaba yikoreye imigozi y'ibijumba, nawe ukikorera imigozi y'ibirayi, ukaja gutera, ku musaruro uzamwara. Ntabwo dukwiriye kwica amategeko. Iyo wishe rimwe ryo muri ayo, umva uko Yohana yabivuze, urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 3 n'uwa 6 ugeze uwa 6. Iryo ni itegeko ry'ubuhinzi ritoya mvuze. Umwe ateye ibirayi bimeze, nawe ugatera ibijumba ukuye mu isoko, ntabwo muzasarura umusaruro ungana. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 2 umurongo wa 3 kugeza uwa 6. Ibyo kwitondera amategeko. Kwitondera amategeko. Iki nicyo kimenyesha yuko tumuzi. Ikitumenyesha yuko tuzi Yesu ni iki? Nuko twitondera amategeko ye. Icyo ndicyo gihagije ko tuyitondera. Uyitondera ahamije ko amuzi. Uvuga ko amuzi ntitondera amategeko ye, uri kuvuga ngo aramuzi ntitondera amategeko ye, ni umubeshyi. Ukuri ntikuri muri we. Abaye umubeshyi n'ukuri ndikuri muri we. Ariko umuntu wese witondera ijambo rye, urukundo akunda Imana rumaze gutunganywa rwose. Urwo rukundo akunda Imana rutunganirizwa muri we rwose. Icyo nicyo kitumenyesha ko turi muri we. Icyo gihamya ko turi muri Kristo. Kandi rya tegeko rirasohora ryo mu Baroma igice cya 8 ngo, nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu ndateka bazacirwaho. Yakobo mwene nyina wa Yesu yavuze amagambo igice cya 2. Yakobo mwene nyina wa Yesu, mwumve neza, Yakobo mwene nyina wa Yesu yavuze aya magambo. Urwandiko yanditse cya 2 umurongo wa 10 ugeze 13. Amategeko agomba kumvirwa
kumaramaje. Amategeko tuyumvire tumaramaje. Umuntu wese witondera amategeko yose agasitara kuri rimwe. Umuntu wese witondera amategeko yose agasitara kuri rimwe. Aba yacumuye yose. Aba yayacumuye yose. Kuko wavuze ati ntugasambane. Uwavuze ati ntugasambane. Ni wavuze ati ntukice. Ubwo rero yaravuze ntukice. Nuko rero nudasambana ariko ukica. Nudasambana ariko ukica. Ubucumuye amategeko yose. Uzabucumuye amategeko yose. Muvuge kandi mukore nk'abajya gucirwa urubanza n'amategeko. Mujye muravuga kandi mukore n'ibikorwa ariko muziko mubikora nk'abagiye gucirwa urubanza n'ayo mategeko. Atera umudendezo. Ayo mategeko nayo umudendezo. Kuko mbabwire nashaka rekere hariya gusoma. Reka mbabwire abantu b'Imana. Aya mategeko y'Imana nayo umudendezo. Itegeko rikubujije ntugasambane. Urebye abantu basambana akaga bafite. Urebye akaga abajura bafite. Byose babikorera nko mu mwijima bihishe ntawujye ku karubanda. Abaroma 7 Paulo yandikiye Abaroma. Amategeko yandikiye Abaroma igice cya 7. Mwumva Abaroma bari bakeneye amategeko nabo se. Abaroma igice cya 7 soma uhere ku murongo wa 12. Noneho amategeko nayera. Uvuze ngo iki? Noneho amategeko nayera. Noneho amategeko nayera. Ndetse n'itegeko ryose ni buriya na buri tegeko rirera riratunganye. Rirakiranuka. Ni iry'ukuri kandi ni ryiza. Ni ryiza cyane. Mbese none icyo cyiza cyampindukiye urupfu. None se dutekereza ko icyo cyiza gihindutse urupfu kuri twe? Ntibikabeho. Ibyo biragatsindwa. Ahubwo icyaha nicyo cyaruhindutse. Ahubwo icyaha nicyo cyaruhindutse. Kugira ngo kigaragare ko ari icyaha koko. Kugira ngo kigaragaze uburyo ari kibi. Kuko cyakoresheje icyiza kunzanira urupfu ngo amategeko agaragaze uburyo icyaha ari kibi gikabije. Amategeko aduhishiye ibanga rikomeye. Buriya amategeko aduhishiye ibanga rikomeye. Nimwumve interuro uko ayisomye. Nimwumve iyo nteruro ndashaka ko muyumva neza abicaye aha mu rusengero. Noneho amategeko nayera. Noneho amategeko arera. Ongera usome twumve. Noneho amategeko nayera. Noneho amategeko ni amatagatifu. Ndetse n'itegeko ryose ni ryera. Kandi na buri tegeko ni ritagatifu. Rirakiranuka. Ndetse rirakiranuka. Kandi ni ryiza. Kandi ni ryiza. Mbese none icyo cyiza cyampindukiye urupfu. Noneho se kubera ko kimbujije gukora ibyo nishimiraga, icyo cyiza cyera kimpindukiye gupfa. Ntibikabeho. Ibyo biragatsindwa. Ahubwo icyaha nicyo cyaruhindutse. Ahubwo icyaha nicyo cyaruhindutse. Kugira ngo kigaragare ko ari icyaha koko. Kugira ngo kigaragare ko ari icyaha koko. Kuko cyakoresheje icyiza kunzanira urupfu. Kuko cyakoresheje icyiza kunzanira urupfu. Ngo amategeko agaragaze uburyo icyaha ari kibi koko. Ngo amategeko ahishure neza yuko icyaha ari kibi kiri mu bugingo bwacu. Tubanze turebe iyo nteruro. Iki cyaha cyari kiri hehe se? Amategeko agaragaje icyaha. Kiriya cyaha cyari kiri hehe? Cyari kiri mu muhanda uhura nacyo? Oya. Amategeko nayera tumaze kuyamenya yahishuye neza ubugome bwacu. Maze rero noneho twumva turapfuye kuko itegeko rihishuye ububi bwacu. Hari interuro basomye muri iyi minsi yarantangaje. Ngo abantu bari bafite wenda izo barayubatse nabi, ipavomye nabi, itagororotse. Noneho bageze aho ngo bagura amatara yo kurabagiranisha aho hantu. Niko bona byumvise ngiye. Maze bagura amatara rwose yo mbese ngaje rabagirana aho hantu. Umaze babona ni heza cyane.
maze amatara barayamanika ahantu hose, maze barayacana rwose. Uyu mwanditsi yaranditse izi nteruro ngo mbega ukuntu hahantu habaye habi cyane kurenza uko hari hameze kera. Mbega ukuntu none ububi butari bugaragara bwagiye ku karubanda. N'amategeko rero ameze ngo kumanika amatara mu nzu y'umwanda. Buri nzu y'umwanda uyishizemo amatara nto yaba nziza, kuko amatara yahishura umwanda wayo. N'amategeko rero yahishuye umwanda uri muri twe. None se amategeko niyo abyaye umwanda? Hoya, iri tegeko niko riri kuvuga rero rirasoma. Umwanda wari uri muri twebwe, amategeko aje ahishura umwanda wacu, tuba tumeze nk'abapfuye. Kera nagiye mu nzu y'abasirimu, nari niviri iwacu mu cyaro, niyambara inkweto cyakora zari nziza, zari ziteye siraje, ariko nafite amasogisi. Ubwo rero yashigaje utuntu two hejuru tw'umweru, nari nayameshe pe, ariko ari akantu k'umweru kasigaye, ariko amano ari miri imbere byarapfumutse, n'igiti cyarigeze cyaracitse. Tuba tugeze mu nzu y'abasirimu rero, kandi twasirimutse n'udushati twiza, isaha ibirageze, abinjiyemo bose kabone bari gukuramo inkweto. Mba nibutse yuko murenda kunseka buriya. Mba nibutse yuko ndazikuramo igitsina amano bikagenza bite, bikagaragara. Umubyeyi wacu yabyaye umwana, nuko amurebye abura uko aramwita, amwita Byabaruwasaze. Byabaruwasaze. Ubwo rero iyo nkuru nyirangirije aho ngaho. Iyo nkuru nyirangirije aho ngaho inshuti zanjye. Amategeko rero yahishuye ububi bwacu. Amategeko nayera n'amatagatifu, ahingutse mu mitima yacu asangamo ikinyuranyo, maze twumva ikimwaro kirahingutse. Ubwo rero ntabwo ikibi giturutse mu mategeko, dore ahubwo ikibi kiri hehe? Kiri mu mutima wanjye. Paulo cyitumuza ngo noneho amategeko nayera, ariko wasoma nkabyumva neza di. Komeza usome no hepfo twumve. Umurongo wa 14. Yes. Tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka. Tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka. Ariko jewe ndi wa kamere. Ariko jewe kamere yanje irimo. Ndetse naguriwe gutegekwa n'ibyaha. Dore mfite amategeko y'ibyaha ni yari mu bugingo bwanjye. Sinzi ibyo nkora. Ubu ndayobewe mbaye injiji. Kuko ibyo nshaka atari ibyo nkora. Ndashaka gukora ibyo nshaka gukora ariko bikanga. Ahubwo ibyo nanga akaba ari ibyo nkora. Kuri ibyo ndi kwanga nibyo ndi gukora kandi. Ariko ubwo nkora ibyo ndashaka, kandi ubwo ndi gukora ibyo ndashaka, nemera ko amategeko ari meza. Ubwo muri nje harimo kwemera amategeko ko ari meza. Nuko rero noneho sijya nkibikora. Paulo agiye ngo ku ruhande, mwumva handagiye, mwumva handagiye kwirukira. Ubwo rero ntabwo ari nje ubu kibikora, ahubwo ni icyaha kimbamo. Ni icyaha kiri kumbamo. Nzi yuko muri nge, ibyo uvuga muri kamere yanjye, ko muri kamere yanjye nta kiza kimbamo. Uko navutse nta kiza cyabamo. Uko mpora nifuza gukora icyiza ariko kikanga. Ariko mpora nifuza gukora icyiza, kugikora ntako. Ikibi nanga karicyo cyiza, kugikora ntako. Kuko icyiza nshaka atari cyo nkora, dore icyiza ndi gushaka si ahubwo ikibi nanga akaba ari cyo nkora. Icyo nanga nicyo nkora. Ariko ubwo nkora ibyo nanga sijya nkibikora. Ubwo nkora ibyo nanga ngiye ku ruhande, ntabwo ari nje wabikoze, ahubwo ni icyaha kimbamo. Ni icyaha cyo gatsindwa kiri kumbamo. Nuko rero mbona yuko amategeko anyifuriza gukora icyiza. Babonye yuko amategeko ari kunyifuriza gukora icyiza, nyamara ibibi bikaba ari byo bintanga imbere. Ibibi bikaba bintanze imbere. Nishimira amategeko y'Imana mu mutima wanjye. Nishimira, Paulo mumwumve neza, nishimira amategeko y'Imana mu mutima wanjye. Ariko mbona irindi tegeko ryo mu ngingo zanjye rirwanya itegeko ry'ibyaha ryo mu mategeko ryo mu ngingo zanjye. Kandi Paulo rero, Paulo nawe izi nyandiko zawe Paulo abantu batitonze
ngo babanze gusenga byakomera. Uyu Pawulo mumwitondere, mumwumve neza. Buriya Pawulo na ba Petero baramutinyaga, batinyaga imyandikire ye. Basomaga inzandiko za Pawulo bakabanza gutuza bagasenga, batumva uyu muhanga yanditse ate. Uyu mugabo yahoze ari umufarisayo, yari yarize amabanga y'ubufarisayo yose. Uyu yari umusirikare kandi yari umuroma kandi umwisirayeli, yari umuhanga mu by'amategeko, yari umuhanga muri byose. Nicyo gituma azi gusobanura uburemere bw'umutima nama n'umutima wa kamere, akabitandukanya iyo bihuye n'amategeko y'Imana. Muri kumva ari kugira izindi ngingo, akongera agahakana ngo singiye ubu kibikora ni icyaha kimbamo. Muraza kumva umusozo we. Noneho mbonye ishyano. Hari abamwitwaza yaba yakoze ibyaha ari ningirwa mu kirisita toya, ati ninyine, ati ijambo ry'Imana ravuga ngo nshaka gukora ibyiza, ibibi bikantanga imbere. Ibi ni ntabwo Pawulo yibaga ngasange byamutanze imbere. Rwari urugamba rwo mu mutima rwo kugorora ubugingo. Inzira yo kwezwa burya ni hari yinyuze, harani ibanga ryo kwera ku mutima. Intambara y'amategeko mu mutima wa kamere ni urugamba rudacika. Aho ugeze hose iryo tegeko rigusaba kuba ngo ube ngo mera ngo mera ngo mera ngo mera ngo mera ngo. Noneho mbonye ishyano, ati yemwe mbonye ishyano. Ari gutabaza Pawulo. Ninde wankiza uyu mubiri untera urupfu? Ninde? Pawulo. Muri kumva ko afite iki? Hariho Pawulo, hariho n'umubiri. Yishizemo abantu babiri. Abo twigiye hamwe amasomo ahangaha, twasanze umuntu w'Imana muri we habamo abantu bangahe? Batatu muri we. Imana ishimwe. None aratubanje ngo ninde wangiza uyu mubiri untera urupfu? Uwakubaza ikibazo. Ubu Pawulo yerekanye iyi nteruro yonyine yerekanyemo karimo bangahe? Aratabaje, ninde wangiza uyu mubiri untereke urupfu? No, hariho umubiri, hariho na Pawulo ushaka gukira. Umva neza, hariho umubiri, hariho na Pawulo ushaka gukira. Ubwo abo ni babiri rero bari kurwana. Uwahamagaye ninde rero? Ninde wangiza uyu mubiri untera gupfa? Umva wagiye guhamagara wa gatatu. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Kuko izajya inkiza ku bwa Yesu Kristo umwami. Imana ishimwe kizajya inkiza ku bwa Kristo Yesu. Vuga ngo hari se mubiri wavutse kwa Adamu uhora mu ntambara y'umwuka. Hari Pawulo waciye agakiza ahamagawe na Yesu. Sawuli urandenganiriza iki? Urinze mwami nkakwizera. Ni Kristo urenganya. Pawulo basadutsemo kabiri, agiye kurwana na Pawulo wa mbere, agiye guhagarara muri Pawulo wa kabiri, kandi nta wundi uzamufasha keretse Kristo wenyine. Ngicyo icy'amategeko akora mu mutima ushaka guhinduka. Amategeko aradushorera akatugeza kugutabaza Kristo. Amategeko ashorera kamere yacu akayihondagura, akayikubita, tukabona ishyano, tukaboroga. Iyo turi mu mwuka w'Imana amategeko araduhonda, kandi aduhondera kutweza no kudukiranura. Reka mbabwire inshuti yanjye, amategeko nayera n'amaziranenge. Uyirengagije yirengagije n'ubuntu bw'Imana. Inshuti zanjye, hari umugabo umwe waje ashaka kujya mu ijuru uwo mwanya. Matayo 5:17. Tugiye kujya mu ijuru. Reka twumve icyo Yesu avuga mbere yuko tujya mu ijuru. Matayo 5:17 ugeze 20. Matayo 5. Yesu ntiyazanywe no gukuraho amategeko. Pawulo aravuze ngo Kristo Imana ishimwe ko izaje ingiza ku bwande ku bwa Kristo. None se Yesu aje gukiza Pawulo, amategeko ayakureho, Pawulo asigarana umudendezo. Muze gutega amatwi. Pawulo ngo Imana ishimwe kizaza kunkiza, Kristo azangiza. None Kristo azakiza Pawulo akuyeho amategeko. Igisubizo ni Yesu uragitanga.
mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa mwitekereza ko ibyahanuwe, naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe. sinaje kubikuraho, Sinaje kubikuraho, ahubwo naje kubisohoza. naje kubinonosora. Yaje kubisohoza ngo bigere ku ntego yabyo. Noneho rero Yesu muri Pawulo araza gusohoza amategeko mu mutima we, ndasohore neza kuko Kristo wamwakiriye. Kwitondera amategeko biroroha, nshobozwa byose na Kristo mbimbaraga. Tudafite Kristo nta tegeko na rimwe tubasha gusohoza. Ndabarahiye, ndongeye ndabarahiye, uko ari amategeko 10 ukuyemo rimwe imbere y'ubugingo, bye bye. Ntabwo Kristo azaza kugukiza ngo uruhuke amategeko, ahubwo azaza kuyasohoza, kuyateramo, kugira ngo muri wowe habemo urugingo rwitondera amategeko, maze uhabwe umudendezo. Soma twumve. Kandi ndababwira ukuri yuko kujya ijuru n'isi, kugeza aho bizashirira, amategeko atazava inyuguti n'imwe ntazava inyuguti cyangwa agace kayo gato, kugeza aho byose bizarangirira, kugeza aho nzasohoreza byose nkabirangiza. Amategeko azakomeza kuba ariho n'uyu munsi wa none aracashikamye. Undi abaraje rero, nukuzica rimwe muri ayo mategeko, uzica rimwe ryo muri ayo, naho ryaba ryoroheje hanyuma y'ayandi, naho yibwira ko ryoroheje hanyuma y'ayandi, akigisha abandi kugira atyo, akabagenda kwigisha agashinga idini rimeze rityo. Mu bwami bwo mu ijuru azitwa mutoya rwose. Agashinga idini ryigisha itegeko ngo nubwo twavanye muri mwe nta kibazo, agayigisha n'abandi kugenza nkawe, mu bwami bwo mu ijuru ntazakandagirayo. Ariko uzayakomeza akayigisha abandi, mu bwami bwo mu ijuru azitwa mukuru. Ndamaze uninji maze nduri maze akayigisha niki n'abana. Ubwo nawe uvuge uti nanje ndamaze, uti ni jewe. Ubwo mvuze nje sinkuvuze nawe ivuge, kuko twese tuzivuga tugeze mu ijuru tuzagira ibyivugo. Akayigisha n'abana. Reka nze mbere kibanga, fata biriya yawe tugiye muri ndi banga. Maze umuntu umwe rero abaraje, niba yarafashe mu mufuka simbizi, abaraje aza kuri Yesu ati okay, Matayo twagiye, Matayo 19:16 abaraje afashe mu mufuka. Ngewe nshaka kujya mu ijuru, ndashaka kujya mu ijuru, weho undungira agatoke ndagiye. None mbwira nkora iki ngo nzajye mu ijuru? Ndaje nigiriye mu ijuru, ndarijamo nte? Soma iby'umusore w'umutunzi. Nuko umuntu azaho ari aramubaza ati mwigisha mwiza, nkore cyiza ki ngo mpabwe ubugingo buhoraho? Umva uko kondi mwiza, nkaba nkora ibyiza, nshigaje ikihe cyiza ngo nigire mu ijuru? Igitangaza ngo uyu musore yaje kwirarira, ngo yaraje kwigereranya na Yesu, ngo yarari kuvuga muri we ku mugaragaro, ngakavuga ngo mwigisha mwiza, mu mutima we ngo uburyo umeze nkanje ko nanje ndi mwiza. We yaraje kugerageza Yesu ngo arebe ko hari ico barutanywaho, arebe ko hari ica murusha. Nkore cyiza ki? Soma twumve. Nkore cyiza ki? Nawe aramusubiza ati unyitira iki mwiza? Uranyitira iki mwiza ko nawe utari mwiza? Umwiza n'umwe gusa. Umwiza n'umwe wenyine, ni Imana. Ni Imana yonyine. Ariko nushaka kugera ku bugingo, witondera amategeko. Genda witondera amategeko. Aramusubiza ati na yahe? Uvuza yahe? Yesu aramusubiza ati ntukice, ntugasambane, ntukibe, ntukabeshyera abandi, ubahe so na nyoko, ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Uwo muhungu aramubwira ati ayo yose narayitondeye, deja terminé, none icyo nshigaje n'iki? Uri kunsubiza inyuma. Uyu musore yaje ari intungane, winsubiza inyuma, aho uri kumbwira navuyeyo. Ayo yose umva ubujiji afite. Yesu yamushiriyemo interuro y'ubuhanga, nicyo akagombye kwitondera ngo yumve. Yesu yamubwiye ngo genda ukore ibi, ntukibe, ntugasambane, ntukashinja abandi ibinyoma, kandi agerekamo interuro uvuga ngo ya mategeko ayagarukamo mu mbumbe, ati kandi ukonde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Umusore ati ibyo nabirangije kera nkiri umwana, nabyigiraga iwacu, ahubwo mbwira iby'abagabo.
mbwira iby'abakire, mbwira ibintu by'abagiye mu ijuru, mbwira iby'abana nize ndi umwana, mbwira iby'abagiye mu ijuru, ayo nara yarangije, mbwira iby'abatahajuru, maze Yesu amwereka iby'abatahajuru. Yesu aramubwira ati nushaka kubutunganye rwose, maze nushaka kuba wejejwe, genda ugurisha ibyo utunze, maze uha abakene, nibwo uzagira ubutunzi mu ijuru, ubwo niho ibyawe uhere kuzunkurikire. uze twigendere mu ijuru. Uwo musore yumvise iryo jambo agenda afite agahinda, kuko yari afite ubutunzi bwinshi. Agenda afite agahinda, agahinda ndikica akagera mubi. Agenda afite agaki. Umuntu ugiye mu ijuru yari agifite agahinda. Umuntu witondeye amategeko yose y'Imana, ariko amategeko y'agahinda ntarakayageraho. Kristo mu mategeko 10 iyo yarangije ubusigaje amategeko y'agahinda rero. Paulo yari umufarisayo, yitonderaga amategeko yose uko ari 10, ariko amategeko y'agahinda ntarakayatsinda. Agahinda kahoraga muri we. Ninde wangiza urupfu ruterwa n'agahinda? Uyu musore agahinda yatahanye niko kari kuzamwica. Amategeko arera, amategeko aratunganye. Reka tuyasome twihuse tuyaririmba nk'indirimbo. Zaburi 119. Mureke twiririmbire noneho rero. Twagiye Zaburi 119, soma uhere ku murongo wa 86. Twagiye isomo ryacu turarishoje we. 119 uhere ku murongo wa 86. Umurongo wa 86, ugende rwose. Ibyo wategetse byose ni umurava, ibyo wategetse byose ni umurava. Bangejesha ibinyoma, ntabara. Yes. Bashigaje hato bakandimbura mu isi, ariko sinareka amategeko wigishije. Unzure nk'uko imbabazi zawe ziri, kugira ngo nitondere ibyo akanwa kawe kugira ngo nitondere ibyo wahamije. Uwiteka iteka ryose ijambo ryawe rihora mu ijuru rihamye. Umurava wawe uhora ibihe byose. Ariko umurava ni iki? Umurava ni iki nshuti? Umurava ni iki? Umurava wawe uhoraho ibihe byose. Umurava ni iki? Umurava ni ikintu, ni ubutungane. Umurava ni ubutungane. Ikintu cyitwa umurava, hari abantu benshi bajya ngo ni umwete. Wapi? Umurava ni ubutungane. Umurava wawe uhoraho ibihe byose. Nibyo. Wakomeje isi igumaho. Amategeko yawe niyatuma byose bibaho. Kuko byose bigukorera. Byose biragukorera. Iyaba amategeko yawe atariyo munezero wanjye, cyagihe mba nararimbuwe n'umubabaro wanjye, cyagihe mba narishwe n'agahinda. Ntabwo nzibagirwa amategeko wigishije. Ibyo rero ntabwo nzibagirwa amategeko wigishije, kuko ariyo wanzurishije. niyo yatumye nzuka mba muzima. Nduwawe nkiza. Kuko ndondora amategeko wigishije. Nduwawe nkiza kuko ndondora. Ariko abantu b'Imana, hari ikintu cyatugoye muri iyi minsi. Kuko ndondora, nari navuze ngo tuyarondore, muranga. Mwaranze ko tuyarondora abantu b'Imana. Kuko ndondora, ariko ejo tuzayarondora. Kuko ndondora, nukudondora nukurondora. Kuko ndondora amategeko wigishije, ndayarondora, ndayavuga. Reka twumve. Abanyabyaha bajya bantegerereza kundimbura. Ariko nzita ku byo wahamije. Narebye yuko ibitunganye rwose byose bifite aho bigarukira. Ariko amategeko yawe ni magari cyane. Haleluya. Ariko amategeko yawe niyo magari cyane. Amategeko yawe
iri jambo rijatuma ntekereza ikintu cyitwa inyanja. Ibyiza byose bifite aho bigarukira, ariko amategeko yawe yo ni magari cyane. Umunsi umwe nageze ku nyanja, ndahagarara ndayitumbira, ubwenge burazima. Nta muntu urebaga inyanja agakomeza kugira ubwenge yari afite ayirebye bwa mbere. Inyanja iteye ubwoba. Ni bangahe bageze ku nyanja, ku mwaro w'inyanja, kuyihagarara iruhande? Aba bantu inyanja urayireba ubwenge bukazima. Ntuyitekereze nk'ikiyaga wabonye cya Mugesera, ntutekereze nk'ikiyaga cya Kivu niba kigezeho, ntutekereze na Victoria nayo ni nini. Ndakurahiye inyanja ni ikiyobyabwenge, nicyo. Ariko ngo nubwo nabyo ngo bifite aho bigarukira, reba ikindi ndege iraguruka hejuru amasaha 8 nangwa 9. Indege ku mazi hejuru amasaha 8 cyangwa 9, kandi nabwo yanyuze mu cambu. Hari aho zitahirahira ngo zihanyure ko ntizagaruka. Inyanja ni ikiyobyabwenge. Ariko nubwo ari ngari imeze ityo, nayo ifite aho igarukira. Noneho umwanditsi hano ngo ariko amategeko yawe yo ni magari cyane, aruta n'inyanja ubunini ubugari. Umva ngaraba magari we. Bagiye 97. Amategeko yawe nyakunda ubu bugeni. Amategeko yawe nyakunda ubu bugeni. Niyo nibwira umunsi ukira. Ariko mwumve kuko ubundi mwambe mukiye. Niyo nibwira umunsi ukira. Twagiye. Ibyo wategetse bituma ndusha abanzi banje ubwenge. Wiki? Ibyo wategetse bituma ndusha abanzi banje ubwenge. Ibyo wategetse bituma ndusha abanzi banje ubwenge. Kuko bihorana nanjye iteka. Mfite ubwenge buruta ubw'abigisha banje bose. Uvuze ngo iki? Mfite ubwenge buruta ubw'abigisha banje bose. Ubwo ntufite ikibazo? Uramuntu afite ikibazo. Ngo afite ubwenge buruta bose. Kuko ibyo wahamije ari byo nibwira. Kuko ibyo wahamije mfite ubwenge buruta ubw'abigisha banje bose. Yatangiriye kuba bituma ndusha abanzi banje ubwenge, mbarusha kujijuka. None harazamutse n'abigisha banje bose mbarusha ubwenge, ndajijuka kubarusha. Twagiye. Ndajijuka nkarusha abasaza. Ugeze no ku basaza se? Kuko njye nitondera amategeko wigisha. Umva ngo n'abasaza, ariko rero uyu muntu ngo ndajijuka nkarusha n'iki? N'abasaza. Umva agaciro k'amategeko karakuzamura ukarusha abanzi bawe ubwenge. Uzi yuko iyo witondera amategeko abanzi bawe ntubarusha ubwenge, uwa warajijwe uri kubeshya? Icyerekane ko amategeko y'Imana ari mu bugingo bwacu, nuko abanzi bacu tubarusha ubwenge. Maze rya somo rigasohora ngo umwanzi wawe nasonza umugenzi uteye umugaburire, nagira inyota umuha cyangwa, kuko nubigenza utyo uzaba umurunzeho amakara yaka. Mu yindi mvugo ngo uzaba umuhaye inshingano imuremereye cyane, kuko abona ko ari handitse cyane. Ni ibintu bigeze kure wende yabisingira ngo abigereho. Ayo ni amakara, si amakara yotsa umubiri ngushe, ni amakara twika ubunyacyaha. Twagiye. Njya ndinda ibirenge byanjye inzira mbi zose. Mwibuke ko ikirenge mu mvugo gihanuzi ari umutima. Njya ndinda ibirenge byanje inzira mbi zose, kugira ngo nitondere ijambo ryawe. Amina. Simva mu mategeko yawe. Simva mu mateka yawe. Kuko ari wowe wanyigishije. Ni wowe mwarimu wanjye. Amagambo yawe aryohera ubugeni mu kanwa kanjye. Amagambo yawe aryohera ubugeni mu nkanka zanjye. Arusha ubuki kuryohera mu kanwa kanjye. Arusha ubuki kuryohera mu kanwa kanjye. Amategeko wigishije ampesha guhitamo. Amategeko wigisha ampesha guhitamo. Nicyo gituma nanga inzira z'ibinyoma zose. Inzira z'ibinyoma narazikwepye zose. Ijambo ryawe nitabaza ry'ibirenge byanjye. Ijambo ryawe nitabaza
ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira yanjye, niwo mucyo umurikira aho nyura. nararahiye ndabikomeza, nararahiye mba ndabikomeje yuko nzitondera amategeko yawe, icyo cyatumye mbatizwa yo gukiranuka, ko nzitondera amategeko yo gukiranuka. ndababazwa cyane, Uwiteka unzure, kuko ijambo ryawe ryanyigishije. Uwiteka ndakwinginze, Uwiteka nkwinginze, wemere amaturo yo mu kanwa kanjye, emera ibyo umutima wanjye uvuga ava mu rukundo, ni urukundo rwabintu, kandi ujye unyigisha amateka yawe, kandi sinzareka amateka yawe. ubugingo bwanjye buri mu kaga iteka, ubugingo bwanjye buri mu kaga iteka, ariko sinibagirwa amategeko yawe. Abanyabyaha bajya bantega ikigoyi, bajya bantega ikigoyi, ariko sinyobe amategeko wigishije, ariko simbashe kuyoba amategeko wigishije. ibyo wahamije nabyendeye kuba umwandu wanjye iteka, ibyo wahamije nabyendeye kuba umwandu wanjye iteka, kuko ari byo byishimo by'umutima wanjye. ibyo byishimo by'umutima wawe. Soma amagambo ari ku murongo w'126. 126. Yes. Igihe gikwiriye cyo gukora k'Uwiteka kirasohoye. Igihe cyo gukora Uwiteka kirasohoye, kuko nahinduye ubusa amategeko yawe, kuko bahinduye ubusa amategeko wigishije. Nicyo gituma nkunda ibyo wategetse, nkabirutisha izahabu naho yaba izahabu nziza, ndabirutisha izahabu nubwo ari nziza cyane. Nicyo gituma nibwira yuko amategeko wigishije yose atunganye, kandi nanga inzira z'ibinyoma zose. Imana ikumugisha buri kiyaho, kandi nanga inzira z'ibinyoma zose. Inshuti zanje, turashoje, tugiye gusoreza kuri iyi ngingo y'112, ariko yo turayisoma duhagaze. Muhaguruke rero, muhagarare, nanje ndahagaze. Ufite ikibazo cyo guhagarara kubera umwana afite cyangwa indi mpamvu, nakomeze yicare, ariko turamusaba umurongo w'112. Umusomyi wanje nawe usoma tuje, aba arawufata mu mutwe, awufate neza. Twese uko tungana muri mugoroba, kuko tumaze kumva ubuziranenge bw'amategeko, tugiye gufata icyemezo kiri mu ijambo ry'Imana. Zaburi 119 umurongo w'112. Turashira ikiganza cy'iburyo hejuru, arasoma dusubiramo. Ikiganza hejuru, twese turavuga dusubiramo. Shize umutima wanjye kugusohoza amategeko yawe, nshize umutima wanjye kugusohoza amategeko yawe, iteka ryose kugeza ku mperuka. Ongera. Shize umutima wanjye kugusohoza amategeko yawe, nshize umutima wanjye kugusohoza amategeko yawe, iteka ryose kugeza ku mperuka. Imana ibidushoboze kubwa Yesu umukiza wacu. Amen.